mu byahishuwe igice ni icya 3 ku murongo wa 20 hari amagambo avuga ngo dore mpagaze ku rugi ndakomanga, umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura urugi nzinjiriwe dusangire. Ndakwinginze kingurira Yesu kandi umwegure umutima wawe awuyobore, azakubera byose. Ubuhanuzi bwo mu gitabo cya Daniyeli ndakwinginze ngo butege amatwi, kandi muri ubutumwa bwa marayika batatu Imana iguhe guhinduka by'ukuri. Nibyo nagusabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu, amen. Reka nongere kubashimira ndetse mbasuhuza. Ubuntu n'amahoro bikomeze kubana namwe. Bakunzi rero ba Trumpet Victory Truth, muri make ni intsinzi, ni impanda y'intsinzi ndetse n'ukuri kwa Kristo. Iyi cano rero nkabanyuzaho ijambo ry'Imana, nitwa Urinzwe n'Imana Faustin. Rero nishimira kubana namwe ndetse tukigana iri jambo ryiza, ibyanditswe byera Imana yaduhaye, kandi nishimira kubana namwe rwose kugira ngo kuri urya munsi tuzabane mu bwami bwo mu ijuru bitewe n'umucyo tugenda duhanahana. Rero nk'uko nabibasezeraniye, turi kwiga igitabo cya Daniyeli, turimo turareba ibimenyetso birimo ndetse n'ibitangaza Imana yagiye ikorera Abisirayeli bari mu gihugu cy'i Babuloni. Uyu rero mu cyigisho cya mbere twabashe kubona amateka y'Abisirayeli, twabonyemo Shadraka, Meshaki na Abedinego, ndetse tubona n'uburyo babahinduye amazina. Mu gice cya kabiri cya Daniyeli twabonye umwami arota inzozi, abapfumu bananirwa kuzisobanura. Twabonye uburyo Imana yabashije gukoresha Daniyeli akabasha kuzisobanura ndetse na bagenzi be. Muri icyo gice cya kabiri cya Daniyeli nugisoma tuzarushaho gusobanukirwa byinshi kurenza uko twibabwiye. Rero ubuhanuzi ubundi buvuga amateka ndetse bukavuga ibyabayeho ndetse n'ibiri kuba ndetse n'ibizaza. Niyo mpamvu turi kwibanda ku buhanuzi muri iki gihe kidasanzwe. Turagira ngo twibande neza ku cyo Uwiteka dushakaho muri iki gihe kidasanzwe. Mu gice cya gatatu rero twabonye igishushanyo umwami Nebukadinezari yakoze. Ni ukuvuga ngo umwami akimara kurota ziriya nzozi, hari igishushanyo yabonye ariko ananirwa kugisobanura. Ariko bamaze kugisobanura bamuga ko umutwe ari izahabu, ari we ari ubwami bwe. Ariko icyo gihe ntabwo umwami yigeze amenya ko ubwami bwe buzazungurwa n'ubundi bwami cyangwa buzasimburwa n'ubundi bwami, ahubwo yumvaga ko ubwami bwe buzahoraho ibihe byose. Ariko mu guhinyuza ibyo ngibyo nibwo yaje gukora kiriya gishushanyo. Amaze kugikora agishyira mu kibaya cya Dura, hanyuma ategeka abantu bo kukiramya. Ariko twabonye uburyo Imana yakoreye ibikomeye ba Shadraka, Meshaki na Abedinego bakajya mu muriro ariko ntibashye. Niyo mpamvu muri iki gihe kidasanzwe twabashe kubona n'ikimenyetso cy'inyamaswa muri iki gihe ndetse n'aho kiri gushyirwa. Nshuti y'umuvandimwe, ndakurarikira kongera kwiga neza iki gitabo cy'ibyahishuwe ndetse na Daniyeli, kuko ni ibitabo birimo amateka azasoza isi, kandi ndakurarikira kugira ngo Imana izabane namwe. Gusa impamvu twabanje kwiga iki gitabo cya Daniyeli ni uko iki gitabo cya Daniyeli ni ukuvuga ngo icyo navuga ngo kiri mu mbundo, ariko ibyahishuwe ni ukuvuga ngo gisobanura neza ibiri mu gitabo cya Daniyeli. Ndakurarikira rero kuba maso ndetse no kubyiga neza, kandi usaba Imana kugira ngo izabashe kubikumvisha, kandi uzabe umutera intambwe yo kwamamaza ubu butumwa bwiza. Mu gice cya kane rero twabonye umwami arota inzozi hanyuma azirotorera Daniyeli. Twabonye Daniyeli asobanura inzozi z'umwami. Ahangaha ni igihe umwami yari aryamye ku gisasiro cye, ariko ari kuri icyo gisasiro yaje kurota inzozi ngo abona igiti kinini cyiza cy'inganzamarumbo. Ibiti byose byari ku isi, noneho ngo inyamaswa zazaga kucyugama munsi
ndetse n'inyoni n'ibisiga bikaza kwigira muri icyo giti, ndetse Nebukadineza yaje kumubwira ko ubwo bwami cyangwa icyo giti kigereranya Nebukadinezari, ndetse n'uburyo kizarimburwa kikamara ibihe 7. Yaje kubisobanukirwa neza. Mu bice byabanje rero nyine twagiye tubivugaho. Mu gice cya 5 rero twabonye umwami agira ibirori abona intoki zandika ku rukuta. Ahangaha turabona yari umuhungu wa Nebukadinezari, Belushazari, ubwo bari baramaje kunyaga ibikombe by'Uwiteka, ariko aza kubona ikiganza cyandika ku rusika. Ni ukuvuga ngo kimaze kwandika ku rusika, twabonye ari amagambo ngo men tekeri ufrazini. Twabonye icyo asobanuye. Nkurarikira kureba izindi video kugira ngo ubashe kureba neza ibyo bindi byakurikiyeho, kandi Imana izakomeza kubana nawe. Rero nkurarikira gukora subscribe ndetse unasharinga ku nshuti n'abavandimwe kugira ngo umfashe kubwiriza neza ubu butumwa, kandi ntashidikanya ko Imana izadukoresha ibikomeye. Hanyuma rero mbere yuko dukomeza, nagira ngo mbibutse, ndetse ubu ngubu tugeze mu gice cya 6 aho tugiye kureba Daniyeli mu rwobo rw'intare. Turareba rero byinshi bigiye bitandukanye, ariko mbere yuko dukomeza mureke tubanze dusenge. Data mwiza, uri data twese, niyo mpamvu twizera. Tugushimiye ko iteka uduhora hafi kandi utwitaho. Turakwinginze ngo uze ubane natwe. Turimo turiga amateka y'ibyaranze iyi si. Reka ukomeze kubana natwe kandi uduhe kumva neza iby'ubwami bwawe. Reka abana bawe bumve iki cyigisho, ubaha umugisha wawe. Reka buri wese ubasha gufata umwanya we ndetse n'igihe cye akumva ijambo ryawe, umuhe kugira ngo abashe gukira, kuko ijambo rye rivuga ngo amagambo mbabwiye niyo mwuka kandi niyo bugingo. Duhe kwakira ayo magambo, kandi ukuze ubugingo bw'umwuka muri twe, ubwo ugiye kugaruka tuzagusangane twishimye. Data mwiza rero, reka mbere yuko tujya mu ijambo ryawe ukomeze kubana natwe, kandi iri jambo twiga rishinge imizi mu mitima yacu kugira ngo ritubashishe gutsinda umwanzi Satani. Data mwiza rero, urakoze kuko ubanye natwe, urakoze kuko ugiye kutwiyoborera, urakoze kuko uduhaye umugisha, urakoze kuko umwuka wari ugiye kumuzuza imitima yacu. Ni mu izina rya Yesu urakoze, amen. Reka nongere nshima Imana yemeye ko dufata aka kanya. Nk'uko nayimaje kubabwira, tugeze mu gice cya 6 cya Daniyeli. Iki gice cya 6 turabona Daniyeli mu rwobo rw'intare. Ahangaha ni umwami Dariyo yari amaze kujya ku bwami amaze imyaka 62. Ni ikigereranyo bagereranyije. Ubu bwami ni ukuvuga ngo rero ubundi amateka aza ararangirira muri iki gice cya 6, naho mu gice cya 7 kugera mu gice cya 12 cya Daniyeli tuzarebera hamwe neza ubuhanuzi nk'uko buri. Tuzabonamo amazi menshi, tuzabonamo inyamaswa, tuzabonamo intambara, tuzabonamo ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Ndakurarikira rero kuzaba maso kandi ukazabana nanjye kugira ngo tuzabashe kunguka byinshi muri iki gice mu bindi bice bigiye gukurikira. Rero muri iki gice turabonamo ngo Daniyeli mu rwobo rw'intare. Reka dusome ku murongo wa mbere. Bukeye Dariyo ashaka kugabanya igihugu mo intara 120 ngo azigabire abatware b'intebe bakwire igihugu cyose, kandi abaha n'abatware bakuru batatu. Umwe muri bo yari Daniyeli, kugira ngo abo batware b'intebe bajye bashyikiriza iby'umwami, ngo umwami adapfirwa ubusa. Ariko Daniyeli aratona cyane kuruta abandi batware bakomeye n'abandi b'intebe, kuko umwuka mwiza cyane yari ari muri we, ndetse umwami yibwira kumwegurira igihugu cyose. Abatware bakomeye n'ab'intebe bashaka impamvu yose yatsindisha Daniyeli mu by'ubutware, ariko bamuburaho impamvu cyangwa igicumuro, kuko yari umwiringirwa rwose, ntabonekweho n'amafuti cyangwa igicumuro. Bukeye abo bagabo baravugana bati, nta mpamvu tubona kuri Daniyeli, keretse nituyibona mu
mu magambo y'amategeko y'Imana ye. Nuko abo batware bakomeye n'ab'intebe bateranira ibwami babwira umwami bati: Umwami Dariyo nyaguhoraho, abatware bakomeye bo muri ubu bwami n'ab'intebe n'ibisonga byabo n'abajyanama n'abanyamategeko bose bigiriye inama yo gushyiraho itegeko ry'umwami n'iteka rikomeye ngo mu minsi 30 umuntu wese uzagira icyo asaba Imana yose cyangwa umuntu wese atari wowe asabye Nyagasani azajugunywe mu rwobo rw'intare. Nuko none Nyagasani, hamya iryo tegeko ushyireho ukuboko k'urwandiko rwaryo kugira ngo rye kuzakuka nk'uko amategeko y'Abamedi n'Abaperesi atavuguruzwa. Nuko umwami Dariyo ashyiraho ukuboko ku rwandiko rw'iryo tegeko. Maze Daniyeli yumvise ko urwandiko rwashyizweho ukuboko ajya iwe, kandi amadirishya y'inzu ye yari akinguye yerekeye i Yerusalemu. Akomeza kujya apfukama 3 mu minsi asenga Imana ye, akayishimira nk'uko yari asanzwe agenza. Bukeye ba bagabo baraterana baragenda basanga Daniyeli asenga Imana ye ayinginga. Baraza bavugira imbere y'umwami ibya rya tegeko rye bati: Mbese harya Nyagasani ntiwashyizeho ukuboko ku rwandiko rw'iteka waciye ngo mu minsi 30 umuntu wese uzagira icyo asaba Imana yose cyangwa umuntu wese atari wowe asabye Nyagasani ngo azajugunywe mu rwobo rw'intare? Umwami arabasubiza ati: Narabitegetse koko nkurikije amategeko y'Abamedi n'Abaperesi atavuguruzwa. Baramusubiza bati: Ariko Daniyeli wo mu banyagano b'Abayuda washyizeho ukuboko, ahubwo ajya asenga 3 mu munsi. Umwami yumvise iryo jambo arabarakarira cyane, ashyira umwete cyane kuri Daniyeli kugira ngo amukize. Burinda bwira ba bagabo bongera guteranira ibwami babwira umwami bati: Nyagasani, umenye ko ari itegeko ry'Abamedi n'Abaperesi ngo nta tegeko cyangwa iteka ryahamijwe n'umwami rivuguruzwa. Nuko umwami arategeka, bajya kuzana Daniyeli bamujugunya mu rwobo rw'intare. Ariko umwami yari yamubwiye ati: Imana yawe ukorera iteka iragukiza. Maze bazana igitare bagikinga ku minwa y'urwobo. Umwami ahomaho ikimenyetso cye bwite n'icy'abatware be, kugira ngo ibyo ategetse kuri Daniyeli bidahindurwa. Nuko umwami asubira mu nzu ye akesha ijoro yiraje ubusa. Ntibamuzanira ibyo kumucurangira, ntiyarushya agoheka rwose. Bukeye umwami yibambura kare mu museke, agenda yihuta ajya kuri rwa rwobo rw'intare. Ageze hafi y'urwo rwobo Daniyeli yari arimo, atera hejuru n'ijwi ry'umubabaro abaza Daniyeli ati: Yewe Daniyeli, mugaragu w'Imana ihoraho, mbese Imana yawe ukorera iteka yabashije kugukiza intare? Daniyeli asubiza umwami ati: Nyagasani uhoraho, Imana yanjye yohereje marayika wayo abumba iminwa y'intare, ntacyo zantwaye, kuko nabonetse imbere yayo ntafite icyaha, kandi nawe Nyagasani ntacyo nagucumuyeho. Umwami aherako anezezwa cyane, ategeka ko bakura Daniyeli mu rwobo. Nuko bamukuramo basanga ntacyo yabaye rwose, kuko yari yiringiye Imana ye. Maze umwami ategeka ko bamuzanira ba bagabo bareze Daniyeli, babazanana n'abagore babo n'abana babo, babajugunya muri rwa rwobo rw'intare. Zibasamira mu kirere, zibamenagurana n'amagufwa yabo batararushya bagera mu rwobo hasi. Umwami Daniyeli aherako yandikira abantu b'amoko yose n'indimi zitari zimwe batuye mu isi yose ati: Amahoro agwire muri mwe. Nshyizeho itegeko ngo abantu bo mu butware bwose bwo mu gihugu cyanjye cyose bajye bubaha Imana ya Daniyeli, bahindire imishyitsi imbere yayo,
kuko ariyo Mana nzima ihoraho iteka ryose. Ubwami bwayo ntibuzarimburwa, kandi ubutegetsi bwayo buzageza ku mperuka. Niyo irokora igakiza, ikora ibimenyetso n'ibitangaza mu ijuru no mu isi, kandi niyo yakijije Daniyeli inzara z'intare. Nuko ku ngoma ya Daniyeli no ku ngoma ya Kuro w'Umuperesi, Daniyeli agubwa neza. Icyo gice cyose tumaze kugisoma cya gatandatu. Nshuti muvandimwe, iki gice cya gatandatu turabasha kubonamo neza uburyo Imana yabashije kubana na Daniyeli ndetse n'uburyo Imana yabashije kumukiza. Muri iki gitekerezo cyangwa muri ibi byabayeho mu mateka y'isi, hari ikintu cya mbere tugiye kwirebamo, tugiye kureba ese Daniyeli ajugunywa mu rwobo rw'intare, intare zimeze zite? Kabiri, ese Imana yamukijije gute? Gatatu, ese ni gute abantu bashimye Imana? Ese muri iki gihe twebwe bivuze iki? Ni ukuvuga ngo ikibazo cya mbere tugiye guheraho, izi ntare, bano batware bagambaniye Daniyeli, mu dusoma mwumvishe yuko bashatse ikintu, icyaha cyatuma Daniyeli yicwa, barakibura. Barangije baravuga bati nta handi dukwiye kubishakira usibye ku Mana ye ndetse n'amategeko y'Imana ye. Nshuti bavandimwe, aba bantu bakoresheje ubucakura bwose, bagerageza uburyo bwose, bareba uburyo bari buhendahenda umwami agasinya ku rwandiko bari bateguye, bavuga ngo umuntu uri bugire indi mana asaba cyangwa ikindi kintu asaba adasabye Imana ya Babuloni, cyangwa adasabye uriya mwami w'Umedi n'Ubuperesi ari we Kuro, atamusabye, ngo uwo muntu ajugunywe mu rwobo rw'intare. Aba bantu bari bagerageje gushongesha intare kugira ngo nibamunagamo zihite zibasha kumumenagura zimwice. Daniyeli mu rwobo rw'intare, ariko icyo tubona, ntabwo Daniyeli yigeze ahindurwa n'ibihe cyangwa aterwa n'ubwoba bw'ibyo bari bakoze. Nshuti bavandimwe rero, ahangaha Daniyeli yemeye gukomeza gusenga Imana ye nk'uko bisanzwe mu minsi itatu. Arasenga buri munsi, yubaha Imana ye, arayambaza. Ariko ibyo ngibyo bibabaza ba bandi bari bamugambaniye, kandi nicyo bamushakagaho. Babonye rero akomeje gahunda ye, baravuga ati Imana ishimwe, turamufashe. Nuko bajya kubwira umwami, bakora inama, baravuga bati dore icyo wasizeho urwandiko ntabwo cyubahirijwe, kandi umuntu utacyubahirije ni umwe mu banyagano. Nshuti bavandimwe, ndagira ngo twese dutekereze kuri iki kintu, kandi Imana iduhe kumva neza uburyo Imana ubwayo ibasha gukiza, kandi ikanyuza ibintu mu buryo bukomeye. Hari ushaka gukiza ndetse hari n'abandi ishaka kurimbura, kubera ko babanze kumva imbabazi zayo. Noneho turabona bamaze kumunaga mu rwobo rw'intare. Umwami ntiyigeze arya, ntiyigeze agohekanywa, kubera yuko bari bagambaniye Daniyeli. None se nshuti yanjye, uyu munsi wowe aho uri hose, aho usengera hose, icyubahiro waba ufite, ese ubasha kugaragaza Imana yo mu ijuru? Reka witekerezeho, nanjye nitekerezeho. Hanyuma uyu mwami amaje ku murongo wa 19 niho twabonye ngo umwami yanga kurya ndetse arara ijoro ryose atariye, ntibamuzanira ibyo kumucurangira, ntiyarushya agohekana mba, kubera yuko uwo yakundaga, uwabasha kumubwira iby'ubwami bwe kugira ngo bugende neza, bari bamaze kumugambanira, bamushyize hehe? Mu rwobo rw'intare. Mu gitondo cya kare umwami yarabyutse, ariko mbere bamaze kumushyira mu rwobo rw'intare, yahise ashyiraho ikimenyetso kigaragaza yuko amategeko y'Abamedi n'Abaperesi atajya avuguruzwa. Ni ukuvuga ngo iyo Abamedi batangaga itegeko, ryabaga ari itegeko, kandi nta muntu wabasha kugira gute kurivuguruza. Ahangaha ikindi tubonamo ni uko umwami yabyutse kare ajya kureba ngo mbese muntu w'Imana Daniyeli uracyahumeka? Yesu ashimwe. Mbega ukuntu ari byiza
kuba uri umuntu w'Imana. Ndagira ngo mbabwire ko umuntu w'Imana ni ukuba umwizerwa, ni ukuba ukiranutse, ni ukuba ufite imico myiza y'abahamya b'ijuru, kandi ni ukuba umwizerwa ahantu hose. None nshuti muvandimwe, ese uyu munsi wowe abantu iyo bakubonye barakwizera? Ese bakugiraho umugisha? Reka Imana itugire neza kandi iduhe guca bugufi imbere yayo. Hanyuma Daniyeli asubiza umwami ati, Nyagasani uhoraho, Imana yanjye yohereje marayika wayo abumba iminwa y'intare, ntacyo zantwaye, kuko nabonetse imbere yayo ntafite icyaha, kandi nawe Nyagasani ntacyo nagucumuyeho. Amen. Imana irinda abantu bayo kubera ko nta cyaha bafite. Ndagira ngo nkubwire, Yesu aravuga ngo mpagaze ku rugi ndakomanga, niwumva ijwi ryanjye ntiwinangire umutima. Ndagira ngo nkubwire kuba Imana ikurinda yo ubwayo kuba iri muri wowe, bivuze ko iba irinze umutima wawe, nta kindi kintu gishobora kugukoraho kubera yuko Imana iri muri wowe. Ariko iyo Imana itari muri wowe, iyo ibyago bije ugomba kurinduka. Ndagira ngo nkubwire ngo uyu munsi tuze Yesu umutima wawe, kandi ibyago nibiza bizasanga Yesu arimo, kandi azasange ukomeye rwose. Nibyo nagusabira nanjye nisabira aka kanya. Ahangaha Imana yamurinze kuko yabonye yuko nta cyaha afite ku mwami, ndetse no ku Mana ntacyo yari afite. Umwami herako anezererwa cyane, ategeka ko bakura Daniyeli mu rwobo, nuko bamukuramo basanga ntacyo yabaye kuko yari yiringiye Imana ye. Amen. Ndagira ngo nkubwire, uyu munsi abantu biringira ibigirwamana, uyu munsi abantu biringira ibintu bitavuga, uyu munsi abantu biringira ubutunzi buza umunsi ejo bugashira, ariko Daniyeli we yari yiringiye Imana. None se uyu munsi wiringiye iki? Reka uyu munsi ucyumva ijwi ryayo, uyu munsi ucyumva Uwiteka, ntiwinangire umutima kandi umwegure umutima wawe, azakuyobora rwose. Umwami Dariyo aherako yandikira abantu b'amoko yose n'indimi zitari zimwe batuye mu isi yose ati, amahoro agwire muri mwe. Amen. Ahangaha umwami Dariyo, ubwo Daniyeli yari amaze kurokoka, yaravuze ngo amahoro y'Imana agwire muri mwe, kandi urukundo rwayo rubuzure rwose, kuko nabonye Imana ibasha gukiza umuntu iminwa y'intare, nabonye umuntu Imana ibasha gukura mu bapfuye kandi bamubara mu bapfuye. Ndagira ngo nkubwire ko Imana uyu munsi yemereye, Imana uyu munsi wemeye kugukoresha, yagukoresha ibikomeye. Ndagira ngo nkubwire ko Daniyeli ndetse n'aba Eliya, Yakobo yavuze ngo bari abantu nkatwe, ariko icyatumye babasha kugira ziriya mbaraga ni uko biringiraga Uwiteka mu mirimo yabo yose. Ndagira ngo usome isomo rimwe riri muri Zaburi ya 37, Zaburi ya 37 ku murongo wa 5, hari amagambo avuga ngo, umurongo wa 5, ikoreze Uwiteka urugendo rwawe rwose, abe ari we wiringira, nawe azabisohoza, kandi azerekana gukiranuka kwe nk'umucyo, n'ukuri k'urubanza rwawe nk'amanywa y'ihangu. Nshuti muvandimwe, Imana izabasha kugaragaza ibyawe. Yikoreze urugendo rwawe rwose kandi uyiringire, nayo izabisohoza rwose. Reka aka kanya keza Imana ikomeze itwigishe neza ubwiru bwayo. Noneho byarangiye avuze ngo Imana izubahwa kugeza ku mperuka y'isi, niyo irokora igakiza, niyo irokora igakiza, ikora ibimenyetso n'ibitangaza mu ijuru no mu isi, kandi niyo yakijije Daniyeli inzara z'intare. Ahangaha Daniyeli yashimye Imana. Noneho tugiye kureba ishusho idasanzwe muri iki gihe. Abamedi n'abaperesi bariho muri iki gihe, abatware bariho muri iki gihe, urwobo rw'intare ruriho muri iki gihe. Reka Imana iduhe gutekereza neza, kandi nitwitegereza neza turasanga ba Dariyo bariho, turasanga abatware bariho, turasanga n'urwobo rw'intare ruhari. Ariko
Imana ntizemera ko dupfiramo. Imana izagaragaza ukuri kwayo. Imana iziyerekana ko ifite gukomera kwinshi. Nshuti muvandimwe, reka ubuntu n'amahoro bikomeze kubana nawe, kandi utekereze neza iby'ubwiru bwayo. Kandi ubwo urimo uratekereza neza kuri ibi bibazo nkubajije, mbese ba Dariyo bariho? Mbese abatware bariho? Mbese urwobo rw'intare ruriho? Reka Imana iduhe gutekereza neza. Kandi hagiye kuzatangwa itegeko rivuga ngo umuntu wese uzasenga iyindi mana atari imana y'inyamaswa, atari icyumweru, uwo nguwo azabasha kugerwaho n'umujinya utangaje. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo Imana izatabara ubwoko bwayo, kandi abana bayo bazarama bavuga bati ngiyi Imana yacu twakitegereje, niyo gakiza kacu. Ndagira ngo nkubwire yuko abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi Siyoni utabasha kunyeganyezwa. Kandi umunyezaburi 121 yaravuze ngo nduburira amaso yanjye ku musozi, gutabarwa kwanjye kuzava he? Gutabarwa kwanjye kuva ku Uwiteka waremye ijuru n'isi. Amen. Ni ukuri gutabarwa kwacu guturuka ku Mana yaremye ijuru n'isi, guturuka ku yaremye ibi byaremwe byose tubona. Niyo mpamvu abana b'Imana tudakwiriye kugira ubwoba. Niyo mpamvu dukwiye guhaguruka tukagenda tuvuga ati tuguteye mu izina rya Yesu, ntabwo tuguteye mu izi mbaraga zacu. Rero ndakurarikira kugira ngo Imana yo mu ijuru iguhe kumenya neza ubwiru bwayo, kandi ikwigishe guca bugufi umunsi ku munsi, kandi usenge 3 ku munsi nk'uko Daniel yabikoze. Imana izagukuraho gukiranirwa kose, maze ikweze rwose, maze ubwo igiye kugaruka, ubwo Yesu agiye kuza, yaravuze ngo dore nzazana n'abamarayika bera, ngo kandi nzahagarara ku bicu, ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Ndagira ngo aka kanya nkwifurize kuzagororerwa neza, kandi uzabashe kuba mu mugabane w'abazagororerwa iby'agakiza. Isomo rimwe dusorezaho, kandi nkurarikira kuritekerezaho, Imana ikumvishe neza ibyo twize, kandi iguhe kugendera mu bubasha bwayo. Nifuje ko dusoreza kuri ino Zaburi ya 91. Niho hari amagambo avuga ngo uba mu rwihisho rw'isumba byose azama mu gicucu cy'ishobora byose. Ni ukuri, reka nkubwire, kuba Daniyeli yarabasha kurindwa n'Imana, yarari mu rwihisho rw'isumba byose, kandi ngo azama mu gicucu cy'ishobora byose, ndakubwira yuko uri muri we nta kintu azaba. Yesu yaravuze ngo mugume muri njye nanjye ngume muri mwe, nibwo muzasaba icyo mushaka cyose muzagihabwa. Reka uyu munsi twibere muri Yesu, kandi icyo tuzasaba cyose tuzagihabwa. Noneho ndabwira Uwiteka nti uri ubuhungiro bwanjye, ni igihome kinkingira, Imana yanjye niringira, kuko ari we uzagukiza ikigoyi cy'umugoyi na mugiga irimbura. Azakubundikiza amoya ye, kandi uzajya uhungira munsi y'amababa ye. Umurava we ni ingabo y'icyuma kigukingira. Igiteye ubwoba cya nijoro ntikizagutinyisha, cyangwa umwambi ugenda ku manywa, cyangwa mugiga igendera mu mwijima, cyangwa kurimbura agatsemba ku manywa y'ihangu. Ndagira ngo nkubwire ko nubwo turi mu bihe bidasanzwe bya COVID, abana hano mu giga twegeranya na COVID, abana b'Imana biringiye Uwiteka, abana bari muri we ntabwo bafite, ahubwo barimo barabona ibi ngibi ari ibimenyetso bibiteguza kuzasanganira umwami wabo. Ndagira ngo nkubwire ko Yesu yaravuze ngo mu minsi y'imperuka hazaba ibihe birushya, abantu bazabirarira bikunda, ngo bakunda impiya, ngo kandi ngo icyo gihe ngo mu minsi y'imperuka ngo hazaba ibyorezo byinshi. Ndagira ngo nkurarikire kugira ngo iby'Imana yandikishije bigukomeze kandi biguhe ibyiringiro, kandi igiteye ubwoba cya nijoro ntikizagutinyisha rwose. Umurongo wa 7, abantu 1000 bazagwa iruhande rwawe, abantu inzovu bazagwa iburyo bwawe, ariko ntibizakugeraho rwose. Uzabirebesha amaso yawe gusa, ubona ibihembo by'abanyabyaha.
nshuti bavandimwe, ndagira ngo ubwire ngo abantu 100, abantu 1000, abantu utazi bazagwa iruhande rwawe, ariko ngo ibyo bizaba ari ibihembo by'abanyabyaha. Nshuti muvandimwe, ndakurarikira kugaruka mu biganza by'Imana, kandi nk'uko Daniyeli yabonye Imana yabonye ko atayicumuyeho ndetse n'umwami atigeze amucumuraho, ikabasha kumukiza amenyo y'intare ndetse n'ay'abantu, nawe uyu munsi Uwiteka ashobora kugukiza ngo kuko ari wowe buhungiro bwanjye Uwiteka, wagize isumba byose ubuturo, nuko nta kibi kizakuzaho kandi nta cyago kizigera ihema ryawe. Amen. Ni ukuri kwiringira Uwiteka nta kibi kizatugeraho, kandi ntabwo tuzigera dutsindwa n'umwanzi Satani kubera ko tumwiringiye, kuko azagutegekera abamarayika be ngo bakurindire mu nzira zawe zose, bazakuramira mu maboko yabo ngo udakubita ikirenge ku ibuye, uzakandagira intare n'impoma, uzaribata amaguru y'intare n'ikiyoka. Kuko yankunze akaramata, nicyo nzamukiriza, nzamushyira hejuru kuko yamenye izina ryanjye. Azanyambaza nanjye mwitabe, nzabana nawe mu maboko no mu byago, mu makuba no mu byago. Nzamukiza muhe icyubahiro, nzamuhaza uburame, kandi nzamwereka agakiza kanjye. Amen. Reka aya magambo nongere nyasubiremo ku murongo wa 14 muri Zaburi ya 90, ku murongo wa 14 na magambo avuga ngo kuko yankunze akaramata, nicyo nzamukiriza, nzamushyira hejuru kuko yamenye izina ryanjye. Azanyambaza nanjye mwitabe, nzabana nawe mu makuba no mu byago. Nzamukiza muhe icyubahiro, nzamuhaza uburame, kandi nzamwereka agakiza kanjye. Amen. Reka Imana y'amahoro ibeze rwose, kandi Imana y'amahoro ibaho urukundo rwayo. Ndagira ngo mbibutse neza y'amasezerano ngo ni ukuri ngo tuzatabaza Imana itwitaye. Mbega ukuntu Imana ari nziza, mbega ukuntu Imana ari urukundo, mbega ukuntu Imana ari inyembabazi. Mana, turagushimye kuko waduhaye amasezerano meza, kandi tugushimiye ko utwumva iteka. Turagushimiye kuko uri urukundo. Reka mbararikire kuba mu bwihisho bwisumba byose, kandi mube mu gicucu cy'ishobora byose. Nshuti bavandimwe, ndabararikiye kuba mu Mana. Reka ibyo mbibasabire nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Data mwiza, uri Imana ishobora byose, uri Data wa twese, niyo mpamvu tukwizera. Nubwo isi dutuyeho yayogojwe n'umubi, dufite ubwoba, turadagadwa n'ibihe biri kuba, ariko Data twishyize mu biganza byawe. Tuboneze, uduhe kukwizera ndetse no kukumva. Amahoro watangiye Karuvari yuzura imitima yacu, kandi Data uduhe kukumenya ndetse no kukumenyesha abandi, maze ubwo ugiye kugaruka tuzagusanganiye twishimye. Data mwiza rero, muri iki gihe cyiza kidasanzwe, reka twongere tukwereke igihugu cyacu, ugihe amahoro. Reka wongeremo abana bawe bakwihishemo, kugira ngo babashe kuba nka Daniyeli, babashe gusabira igihugu umugisha, maze abayobozi bacyo bahere kubahimbaza izina ryawe. Tubonye neza yuko tuzagutabaza ukatwumva, kubera yuko twamenye izina ryawe. Ngaduhe kumenya izina ryawe by'ukuri, kandi uduhe kugusobanukirwa, maze ubwo ugiye kugaruka tuzabane mu bwami bwawe. Data mwiza, bana n'isi yose muri rusange muri iki gihe cy'icyorezo kidasanzwe. Umwana wese ukwiringiye umuha ibyiringiro, ndetse n'undi utakwiringiye umuha ibyiringiro, maze nubwo turi mu bihe bidasanzwe bikomera amateka y'isi, ni ukuri utwambika imbaraga, uduhe kugukunda ndetse no kugukundisha abandi, kandi Data ikirutaho uduhe ibyiringiro bidashira. Urakoze rero Mwami Yesu, urakoze kuko ubana natwe, urakoze kuko ibyiringiro dukukomoraho wabyujuje imitima yacu, kandi waravuze ngo ubwo utabuze kuduhana n'umwana, ubwo wamuduhanye n'umwana wawe, uzabuzwa n'iki kumuduhana n'ibindi byose? Ntacyo rwose. Tugushimiye ncungu waduhaye, urakoze kuko twumvishe muri iki gihe cyiza, kandi ukomeze ubane natwe. Iri jambo twize rishinga imizi mu mitima yacu, byose bigenda uko ushaka. Ni mu izina rya Yesu urakoze. Amen.